Aha. Abazi ki nakora iki cy'umumaro ku ngo zirimo gusenyuka. Hari ibintu bitatu wakora. Icya mbere kibanze kidasubirwaho. Ni uguharanira ku rugo rwawe utaba muri izo ngizo ziri gusenyuka. Turi kumwe. Kubera ko nta kintu uzaba ukizimariye niba nawe uri gusenyuka. Wabikora ute, wabikora uhitamo gukurikiza icyo ijambo ry'Imana rivuga ku rugo rwawe. Abefeso igice cya gatanu. Uhereye ku murongo wa 15 kugeza ku wa 33, Bibiliya itubwira uko dukwiye guhangarira ibyaha. Kuko n'abagore bakwiye kugandukira abagabo babo nk'uko bagandukira Kristo. Ni ukuvuga ngo uko wubaha Kristo aba ari nako wubaha umugabo wawe. Bikavuga ukuntu abagabo bakwiye gukunda abagore babo nk'uko Kristo akunda itorero. Uko Kristo akunda niko n'abagabo bakwiye kugira gute gukunda abagore babo. Kristo niwe cyitegererezo cyacu mu bintu byose. Icya kabiri ugomba gukora ni ugusangiza abandi ubwo buzima bwo kumva Imana mu rushako rwawe. Ine gukora ibyo ijambo ry'Imana rivuga mu rugo rwawe ukabibasangiza uhereye ku bana bawe. Turi kumwe. Iki kivuze iki? Abantu benshi bakurira mu ngo zitavuga iby'urushako, zitababwira uko abantu bakundana, sibyo? Ukaba ukarinda ugera igihe cyo gushaka utazi ukuntu so na nyoko bakundanye kubera ko batigeze babivuga. Nta nama z'uburyo umuntu akunda undi bigeze bakora. So niba uri umubyeyi rero uzabibwira abana bawe, ubibigishe rwose, ubibasangize, wabwire uti gukundana bigenda gutya. Iyo wabonye umusore, iyo umusore akubwiye ibi ngibi buriya ubigenzura gutya. Nakubwira gutya uzamenye ko ari kukubeshya. Abana benshi baba teenager umuntu arambwira ngo nutama ugura utankunda. Wowe urabizi umubyeyi ko umusore wese ukubwiye gutyo ari ikimenyetso zimusiga cy'uko uyu musore atagukunda. Niba akeneye kukurumbinga kumukunda ariko mutabibwira abana, abana ntibazabimenya. So icya gatatu ushobora gufatanya natwe usangiza abandi izi nyigisho kuri social media yawe, ukoherereza abantu biroroshye.